mbifurije gukomeza kugubwa neza no kugira umuhono n'amahirwe imana ikomeza ibarinde kandi ibahe umugisha nyuma y'igihe kinini cyane dutegereje maso yari aheze mu kirere ubu noneho igisubizo kirabonetse nyuma y'inama yahuje guverinoma by'umwihariko muri rusange bakemeza yuko amashuri yenda gufungura arafungura vuba minisiteri y'uburezi yahise itangaza gahunda uko iteye n'igihe abantu bagomba gutangirira amashuri inkuru iratangira igira iti amashuri azafungurwa mu kwakira kaminuza nizo zizaherwaho minisiteri w'uburezi dogiteri wa mariya valentine yatangaje ko amashuri azatangira mu kwakira uyu mwaka ariko ko bizakorwa mu byiciro aho ku ikubitiro amashuri makuru na za kaminuza ari yo azaherwaho ibi yabitangaje nyuma yaho inama y'abaminisitiri yateranye kuwa makumyabiri na gicurasi yatanze icyizere ko amashuri agiye gufungura mu gihe cya vuba nyuma y'amezi asa gatandatu afunze mu kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya covid cumi n'icyenda umwanzuro wayo ku bijyanye n'ifungurwa ry'amashuri ugira uti amashuri azafungura mu gihe cya vuba hakurikijwe ibyiciro byayo gahunda y'uko azatangira izatangazwa na minisiteri y'uburezi hashingiwe ku isesengura rizakorwa minisitiri w'uburezi dr wamariya valentine yabwiye arabiye ko mu kwezi gutaha ari wo amashuri azafungurwa ariko bizajyana n'iyubahirizwa ry'ingamba zo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya kovidi cumi n'icyenda ati amashuri yo arabizi tumaze igihe kinini twitegura dufatanyije hari iby’amashuri yahawe agenderaho mu kwitegura ubu ikigiye gukurikira ni uko minisiteri y'uburezi izagenzura ko ibyo kumvikanye byashyizwe mu bikorwa yavuze ko nk'uko ibindi bikorwa biri mu cyiciro amashuri nayo ni uko bityo no mu gufungura bikazagenda bikorwa hagendewe ku cyiciro runaka ati iyo tuvuze amashuri ntabwo yose mu byiciro azafungurira rimwe tuzagenda dufungura mu byiciro uko bizagenda kose minisiteri y'uburezi izajya iganira na bamwe iri amashuri imenyeshe itanga itangazo iti amashuri aya n'aya yemerewe gutangira ariko muri gahunda dufite tuzahera ku mashuri yo hejuru ni ukuvuga za kaminuza n'amashuri makuru hanyuma tugende tumanuka no mu bindi byiciro amashuri agendera kuri porogaramu mpuzamahanga azatangira agendeye kuri gahunda z'igihugu akesha imyigishirize ariko yose asabwe kubahiriza amabwiriza agamije kwirinda icyorezo cya korona virusi ati iyo ari vuba tuba twatangiye urugendo ku buryo guhera hagati mu kwa cumi ukwakira amashuri amwe azaba yakomorewe atangiye gufungura minisitiri w'uburezi yakomeje avuga ko bimwe mu bizagenderwaho mu gufungura amashuri harimo ko agomba kuba afite ibikoresho bifasha abanyeshuri gusukura intoki no kwirinda ikwirakwirarya coronavirus virusi guhana intera n'ibindi ikindi abanyeshuri bose baziga bambaye udupfukamunwa buriya byanze bikunze ababyeyi mu byo bitegura mu bikoresho basanzwe bategura by'amashuri n'udupfukamunwa turimo ubwo abana bagomba kuzajya ku ishuri bambaye udupfukamunwa hakaba n'amashuri kandi yagiye atugaragariza ko afite uburyo bwo gupima abana mbere y'uko bajya mu mashuri abo bo bazabitugaragariza ariko icyo dushimangira ni uko ukugaragaza ko bazubahiriza ya ntera hagati mu ishuri ndetse n'ibikoresho bijyanye n'isuku aho bakarabira aho bafatira amafunguro n'ibindi nk'ibyo umuyobozi mukuru w dr doter ndayambajirene aherutse kubwira igihe ko mu gihe amashuri azaba afunguye usibye ibijyanye n'isuku mu mashuri mu kwirinda coronavirus hari byinshi bizahinduka birimo imyigishirize izajyanishwa n'ikoranabuhanga bamwe mu babyeyi n'abarezi baherutse kuganira n'ikinyamakuru igihe bo bagaragaje ko kubera imyiteguro izashyirwaho mu kwirinda covid-cumi n'icyenda mu gihe amashuri azabafunguye bishoboka cyane ko n'ikiguzi kizajya hejuru kurusha mbere Dr ndayambaje yavuze ko bidakwiye ko amashuri yakuririra kuri korona virusi ngo yongere ikiguzi cy'uburezi ati ushobora kuvuga uti kuba mu ishuri hageze amazi buriya amafaranga y'ishuri agiye kwiyongera ariko tugomba no gusubira inyuma tugatekereza ese kutagira amazi byo nta kiguzi byari bifite za ndwara nayo asuku nke amashuri ntakwiye kwikanga ko ibi bigiye kuba undi mutwaro ku bw'ibyo bikwiye kuzamura amafaranga y'ishuri ibintu byose biba bibarika amazi arabarika ntacyo twumva ko bizahenda cyane ahubwo ni ibintu abantu bashakaga kubigira ni ingenzi umuyobozi wa kaminuza ya inese ruhengeri padiri hagenimana dteri hagen'imana fabier fabi, aherutse kubwira ikinyamakuru igihe dotcom ku bikorwa byo kwimakaza isuku bizatuma ingano y'amazi akoreshwa yiyongera asaba ko ciro cyayo cyagabanwa ati ibintu birebana n'amazi n'amashanyarazi turi ku biciro bibi ku mazi mu gihe abo mu rugo bakoresha kibe nke bayabahera ku mafaranga magana atatu twe turi ku mafaranga arenga magana inane none tugiye gukoresha amazi menshi ku buryo urebye nabi ibyo byonyine byo kwirinda coronavirusi bishobora guhuhura kaminuza yari mu bibazo kaminuza zijegajega mu mikorere ntizizafungurwa muri nyakangu y'umwaka minisiteri y'uburezi yamenyesheje amashuri makuru na za kaminuza yose ko mbere y'uko yemererwa gufungura ibikorwa agomba kuba yerekanye gahunda ihamye y'umutungo wayo mu buryo burambye mu buryo azafasha kwita ku bakozi uko bikwiye icyo gihe tariki, tariki ya cumi na gatanu kanama niyo tariki ntarengwa yari yatanzwe nk'igihe cyo kuba iyo gahunda yarageragejwe ni gahunda igenzurwa na minisiteri y'uburezi hamwe n'inama nkuru y'amashuri makuru na za kaminuza hesi hanyuma kaminuza basanze idafite ubushobozi bwayibashije gukora neza ntiyemerewe gusubukura amasomo iki kibazo cy'amikoro ni kimwe mu bikomeje kubera amashuri makuru na za kaminuza byanatumye zimwe zifungwa hashize igihe gito christian university of rwanda ihagaritswe mu gihe kaminuza ya kibungo uniki nayo yafunzwe burundu indengaburezi koresheje ofudikesheni nayo yambuwe uburenganzira bwo gukora nyuma yo kunanirwa kuzuza ibisabwa ngo ikore byemewe n'amategeko nka nk'akaminuza minisiteri y'uburezi yandikiye amashuri makuru na za kaminuza iyamenyesha ko asabwa kugena umutungo uzashyikira imikorere y'ikigo mu gihe amashuri azaba yongeye gufungura ibaruwa kinyamakuru giecom ifitiye kopi ivuga ko kaminuza izaba itagaragaje iyo gahunda itazemererwa gufungura kugeza igihe izagaragariza gahunda yub, y'uburyo bwo kwihaza mu bukungu mu buryo burambye ku mutungo ku buryo yatanga ya uburezi bufite ireme kurundi ruhande bivugwa ko na kaminuza izagaragaza iyo gahunda ariko bikagaragara ko idahamye itazahita ifungurwa ahubwo igomba gufungurwa kugeza igihe igaragaje ko yihagije mu bukungu ikinyamakuru igihe com ku gifite amakuru ko hari ingamba ziteganwa na ministeri y'uburezi zirimo uko mu gihe kiri imbere umuntu ugiye gufungura ishuri usibye ibikoresho bisanzwe azajya asabwa kwerekana ko afite ubushobozi bwo kwishyura abakozi nibura mu gihe cy'imyaka itatu tubifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe imana ikomeze ibarinde kandi umugisha turabakunda cyane kubije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe mwana ikomeze ibarinde kandi ibaho umugisha ndayishimiye varisite perezida w’u Burundi yasobanuye byinshi byatumye avuga ko atitabira inama y'igoma perezida wa repubulika y'uburundi evariste ndayishimiye kuri uyu wa makumyabiri na gatanu nzeri bibiri na makumyabiri yasobanuye byinshi ku nama y'abakuru b'ibihugu yagombaga kubera mu mujyi wa goma yatangaje ko atazayitabira tariki ya cumi na kabiri nzeri habura amasaha makeguye inama ibe tariki ya cumi na gatatu minisiteri y'ububanyi n'amahanga Burundi yatangaje ko perezida ndayishimiye atazayitabira bitewe n'izindi gahunda afite mu burundi mu kiganiro Mukuru w'igihugu yagiranye n'insangazamakuru yasobanuye ko perezida kisekedi yari yabatumiye ngo bahure nk'inshuti nta rwego iherereyeho ku buryo umwe utari kuyibonekamo bitari kubuza abandi kuyikora yagize ati ni inama nk'uko wabwira inshuti mwumvikana uti ni muze duhure tuganire ku bibazo bimwe na bimwe icyo gihe rero umuntu abonye uburyo iyo nama yatumiwemo urabona ko ari inama iragira urwego iyo rero inama atari iy'urwego batavuga ngo uyu ntiyasibye cyangwa yasibye ufite umwanya wese arayitabira kuko ni byiza ko abantu bahura yakomeje agira ati iyo hari uwabuze uburyo ntibibuza ko inama ikomeza kuko murumva ko rutaba ari urwego perezida ndayishimiye yavuze ko inzego zitandukanye mu burundi zikiri nshyashyi bafite byinshi cyane byo gukora iyi ikaba impamvu yatumye avuga ko atazitabiriye inama gusa ngo yumvikanye na perezida kisekedi yemera ko azohereza mu burundi ministre w'ububanki n'amahanga mari tumba nzeza akamuha ubutumwa igihugu cye cyari kigenewe muri iyi nama nyuma yo gutangaza inshuro ebyiri ko iyi nama yasubitswe ministre tumba yavuze ko igihe izabera izifashishwa ikoranabuhanga rya video conference ndayishimiye yabajijwe niba yo ateganya kuyitabira atangaza ko azayitabira mu gihe abaturage bamuhaye umwanya iyi nama yatumiwemo perezida kagame w'u rwanda perezida museveni wa uganda perezida lorenko wa ngora na perezida ndayishimiye w’u Burundi ibyo bagombaga kuganiraho birimo umutekano mu karere ubukungu ubucuruzi ndetse n'ubuzima ngayunguku hagati aho ariko nanone tukiri mu burundi turaza gusanga Tabara yakomeje gukameza agira iti burundi Tabara yahinnye perezida ivariste ndayishimiye umutwe wa Tabara urwanya ubutegetsi bw'igihugu Burundi wavuze ko wishe abasirikare babiri b'icyo gihugu unakomeretsa batatu nyuma gato y'uko perezida wacyo generali major evarisite ndayishimiye atangaje ko nta mitwe yitwaje intwaro igitera uburundi perezida ndayishimiye kuri uyu wa gatanu ubwo yaganiraga n'itangazamakuru ry'uburundi ndetse n'abaturage b'icyo gihugu yavuze ko uburundi butugarijwe n'abitwaje intwaro ngo kuko iyo baba bahari aba yarahuye nabo akababona ati iyo uteye igihugu uravuga uti nafashe komini yi niyi none mwari mwumva ko hari komine n'imwe ya yafashwe perezida ndayishimiye yavuze ko abo biyita abarwanyi baza bakica abaturage ari abagizi banabe ngo kuko ntawavuga ko uburundi buterwa kandi abategetsi babwo n'abashinzwe umutekano batari mu kaga yashimangiye ko uburundi ari nyabagendwa agira ati igitero ku gihugu gitangirira ku bategetsi bakomeye nta kibazo mfite nkorera ingendo mu gihugu hose kandi nyura ahantu abitwaje intwaro byavuzwe ko baba murazi amasaha anaviririye ikigoma ko ntabo twahuye ejo navuye i bujumbura nijoro nzi igitega ko ntababonye kandi bivugwa ko bahaba ni gute wavuga ko igihugu giterwa kandi inzego z'umutekano zitari mu kaga nyuma y'amasaha make atarenze atatu perezida ndayishimiye yavuze ko inzego z'umutekano z’u Burundi zitari mu kaga umutwe we Tabara wahise wigamba kwica abasirikare babiri b’u Burundi unakomeretsa abandi batatu mu mirwano yasakiranyije impande zombi mu gace ka kabarore gaherereye muri zone ya muruta ho mu ntara ya kayanza ni imirwano yabaye ku munsi w'ejo reditabara binyujije kuri Twitter yayo yagize iti abasirikare babiri ba fdnb igisirikare cy’u Burundi bishwe abandi batatu barakomereka ni nk'ingaruka y'imirwano yahuje umutwe wa Tabara n'igisirikare cy’u Burundi kuri uyu wa kane Abarwanyi bacu bakozanyijeho n'abasirikare ku mupaka wa kabarore imutura mu kayanza igitero cyo ku munsi w'ejo gikurikira ibindi byinshi Tabara yagiye igaba mu kayanza no mu ntara ya Rumonge kuva muri kanama reditabara ishinja leta y'uburundu bwicanyi bukorerwa abiganjemo abatavuga rumwe nayo ifungwa rya hato na hato iyicarubozo gufata ku ngufu n'ibindi byaha bihonyura uburenganzira bwa muntu uyu mutwe unashinja leta ya gitega guhungabanya akarere uvuga ko icyo ugamije ari ukubera abarundi akaboko ka gisirikare mu rwego rwo kubarinda abicanyi igitugu ubukoro n’ivanguramoko igasaba imiryango mpuzamahanga gutanga ubufasha kugira ngo abarundi babone amahoro arambye ngo nguko niko bimeze mu burundi nubwo perezida avuga ati nta kibazo na gitoya gihari ariko hagati aho indi nkuru itangaje ni uko umugabo witwa kimu john ngo mu mateka ye asabye imbabazi kimu john ngo niyasabye imbabazi kuyishywa ry'umutegetsi wakoreye yepfo perezida wa wakoreye yaruguru kimu john ni mu buryo butamenyerewe ubwe yasabye imbabazi ku kuyishywa ry'umutegetsi wo muri koreya yepfo nkuko ubutegetsi bw'iyi sewuru bubivugamo bivugwa ko perezida kimu yabwiye mugenzi we muntu john Wa wakoreye yepfo ko icyo gikorwa giteye isoni kitakwiye kuzongera kubaho koreye yepfo ivuga ko uwo mugabo w'imyaka mirongo ine n'irindwi yabonwe n'abasirikare ari ku mazi yo ku ruhande rwa koreyeya ruguru ubutegetsi bw'isewuru buvuga ko yarashwe agapfa umubiri we ugahita utwikwa iri yicwa rya mbere rikozwe n'ingabo za koreyeya ruguru ku muturage uwo koreye y'epfo mu myaka igera ku icumi ishize ryateye uburakari bukomeye koreye y'epfo umupaka hagati y'ibi bihugu urarindwa bikomeye cyane kandi bivuga ko koreya ya ruguru yashyizeho amabwiriza yo kurasa bica mu kwirinda ko hari abazana korona virusi mu gihugu cyabo kimu yavuze iki kugusaba imbabazi uko gusaba imbabazi kwakozwe mu ibaruwa yohererejwe perezida muntu yemera ko ibyabaye bidakwiye kuzasubira nk'uko bivugwa n'ibiro bya perezida wa Koreya y'epfo buru hawuze perezida kim yanditse ko icyo gikorwa giteye isoni kandi yumva ababaye cyane ku bwo gutenguha bwa na muntu n'abaturage ba korea y'epfo nibwo bwa mbere korea ya ruguru ivuze ku byabaye koreya ya ruguru kandi yahaye iyo hepfo ibyavuye mu iperereza rivugwa ko uwo mugabo yarashwe amasasicumi ubwo yari yinjiye mu mazi yabo akananirwa kwivuga akagerageza guhunga nk'uko byavuzwe n'ushinzwe umutekano mu gihugu muri koreya yepfo gusa koreya ya ruguru ivuga ko umubiri w'uwo mugabo utatwitswe ahubwo hatwitswe ibintu yarimo agenderaho ku nyanja mu rwego rwo kwirinda icyorezo nk'uko byavuzwe n'ushinzwe umutekano muri korea y'epfo avuga ibiri mu ibaruwa ya Bwana bwanakem korea y'epfo ibivuga aho iki perezida muntu john yari yise ubu bwicanyi ikintu kibabaje kidakwiye kwihanganirwa inama ishinzwe umutekano y'iki gihugu yavuze ko korea ya ruguru itari kwiriye kurasa no gutwika umurambo w'umuntu wacu udafite intwaro kandi udashaka kurwana umurongo wa telefone uhuza inzego za gisirikare n'iz'ibihugu n'iz'ibi bihugu waciwe mu kwezi kuwa gatandatu n'ibiro byabahuzaga ku mupaka ubu uruhande rwa korea ya ruguru birasenwa ibiro ntara afp bivuga ko igisirikare cya korea y'epfo gikunze kumviriza itumanaho rya gisirikare rya bagenzi babo bo muri korea ya ruguru gusaba imbabazi kwabwana kimukuje mu gihe umubano w'ibihugu byombi wifashe nabi ndetse habayeho guhagarika ubwumvikane hagati ya ya byungayange na washingitoni ku mugambi wa kure ya ruguru ku ntwaro za kirimbuzi bifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe imana ikomeza ibarinde kandi umugisha turabakunda